Yesara duhamagara. Yo Yesara duhamagara arifuza yuko tumubera abahamya mu bantu. Njewe ndi Tumuive bahaye ikaze kuri YouTube channel yanje ya Tumuive, nkaba nageze mu isoko ahantu bacururiza ibikorwa by'iyobokamana cyane cyane ku bantu b'abakatolike. Hari igitabo cy'umukristu, hari kalendari nkristu. Murayizi yine ya Radio Maria, kuyigura uba unateye inkunga Radio Maria Nyarwanda. Narava ku kintu cya Radio Maria Nyarwanda ni kimwe mu bikorwa bya Kiliziya Katolika kigikira na nakunda cyane, kubera ko nzi imbaraga, nzi agaciro ka Radio Maria Rwanda, cyane cyane ku barwayi, kuko nge nyogokuru wanjye arwaye. Mukore subscribe munateye inkunga Radio Maria Rwanda. Okay, twakomeje n'inkuru ya cu. Radio Maria Rwanda yari ikintu yahoranaga iruhande, ni ikintu nzi neza uko cyamufashije mu gihe cye cy'uburwayi, kikamuhereza kugira umutima ukomeye. So hari amashapure agiye atandukanye, hari impeta zigiye zitandukanye ku bizera, hari impeta ziriho rozari, hari impeta ziriho ishapure, hakaba n'impeta zisanzwe. Hari amashapure agiye atandukanye, ishapure y'umweru, ishapure y'ubururu, ishapure y'umutuku, ni ishapure y'amabara agiye atandukanye, ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane ku muntu wizera Kristo. Rimwe, abiri, atatu, ane, atanu. Aha, iyi ni imigabane itanu y'isi. Igihe twebwe tuvuga ngo turisabira, dusabira n'abandi, ntabwo amasengesho tuvuga ari twebwe twenyine. Iyo usaba usabira n'abandi, kuko ntabwo twikunda, Imana iravuga iti nimukundane. Ni ukuvuga ko uyu mugabane harimo Amerika, harimo Uburayi, harimo Aziya, harimo Afurika, harimo Oseyani. Bibiliya ntagatifu ni ijambo ry'Imana ry'umukristo agomba kwitwaza, kandi mu magambo tuvuga tugomba kugendana n'ijambo ririmo hano. Mu mategeko Imana itanga bisaba yuko niyo Bibiliya tuyisoma, kugira ngo tugendane n'icyo Imana dushakaho dukurikije amategeko yayo, kugira ngo aticwe. Iki ni igitabo cy'umukirisitu kigomba kuba kirimo amasengesho ya buri munsi, ay'umugoroba, ya mu gitondo, kikabamo amasakaramentu, kugira ngo amasakaramentu duhabwa tubashe kuyasobanukirwa. Udahabwa isakaramentu ugira ngo ni umuhango cyangwa ni imikino barimo, kugomba kuryubaha no kuryubahiriza, kubera ko ari isakaramentu rifite agaciro. Naha tubibonera nyina wa jambo. Iki ni igitabo mama wanjye, me personally, mama wanjye akunda iki gitabo ku rwego rwo hejuru. Ntabwo ashobora kugenda iki gitabo kitari mu isakoshi ye, nta nubwo ndamubona adafite iki gitabo. Aka gatabo rero ni aka Bikira Mariya waje gusura u Rwanda. Aza gusura u Rwanda azanywe n'ubutumwa no kugira ngo abwire isi yose icyo bagomba gukora, n'uburyo bagomba kuba, n'uburyo tugomba guharanira ijuru, n'icyo tugomba kwitwaza. Hakabamo amasengesho. Ariko ngo mu isi habamo kubabara, nta cyiza bajya baca imigani ngo mu isi ntabwo ari ukwitapi, ngo ni mu mibabaro. N'uwawe yayibayemo imibabaro y'isi, niyo mpamvu yaduhaye aka gatabo. Hajyamo n'ubwo bubabare bwe tubukurikiza, tubuzirikana. Niyo turi muri iryo sengesho, harimo ishapure y'ububabare burindwi. Igihe yaherekezaga Yezu ku musaraba, Yezu arimo kubitirwa kwa Pilato, akava yakarindiye afata inzira y'umusaraba kuzagera i Karuvariyo. Uyu mubyeyi yari inyuma y'umwana we, imibabaro yose yarayigize nk'umubyeyi ubuze umwana, kandi areba abantu isi yose, amakiremwa muntu ariwe harimo bamukorera ibyo ngibyo, kandi Imana mwana yari yaje gukiza abantu. Tugeze ku gitabo nkunda njyewe Ive Tumuive, umuntu muzi kuba ndiho, kuba ndi umuntu ndiwe, kuba mfite indangagaciro ngenderaho, ni iki gitabo bita Gatigisimu. Gatigisimu natangiye kuyisoma mfite imyaka 7, ndimo ndigira isakramentu ryo guhabwa ukaristiya ya mbere. Gatigisimu ni abana bashaka kwigira amasakramentu nyine bagomba guhabwa. Mu masakramentu 7 ariyo batisimu, penetensiya, ukaristiya, ugukomezwa, uguzigwa kwa rya sasaridoti, n'ugushyingirwa. Byose abana babyigira ahangaha, ku buryo ashobora gukurira mu masakramentu, ashobora gukurira muri kiliziya, cyane cyane ko babashishikariza no kwinjira mu miryango ya Kiliziya Katolika, kugira ngo ibyo akuramo ahangaha yigamo abikomeze, no kugira ngo amenye icyatumye Imana iza no mu bantu, no kugira ngo amenye isakramentu ahabwa irya ryo n'agaciro karyo. None iyo ninjiye mu muryango wa Kiliziya Katolika, arushaho gukomera muri bwa bukristu no kutica amategeko y'Imana uko yishakiye. Niyacitswe nk'unyerera akagwa,
icyo gihe kubera ko yiza kagatabo ashobora kugira uburyo bwo kugaruka akihutira kujya gukaraba mu isakramentu ry'imbabazi. Mama urakoze cyane, ndajya ndukora indirimbo ya nyuma. Indirimbo ya nyuma duhite dusoza tunakore isengeje. Maria mugabane ma Maria mugabe ikazi mubyeyi no mubikira watubyariye umukiza urame kugutonaho ni untuma ngutumikire ngutegurira uturabyo mubyeyi umbereye ijabiro ruhimbirwa nyirigira ngoro ya nyiribiremwa bwiza butatsingabire iteme ryambutsabe emera iteme ryambutsabe emera. Hari umuntu uzisengesho ryo gusabira abarwayi se muri mwe? Nindu urarize isengesho ryo gusabira abarwayi? Reka tuvuge isengesho ryo gusabira abarwayi aho uri hose, nimba urimo urareba ino vlog ufite umurwayi cyangwa wowe urwaye ku giti cyawe, tujye kukuvugira isengesho ryo gusabira abarwayi, yaba bari CHK, yaba bari Faisal, yaba hari n'abarwariye mu rugo batabonye ubwo bushobozi bwo kujya kwa muganga, tujye kubasengera. Twagiye mama mani horaho ugategeka iteka, turasabira abawe barwaye kugira ngo bagirire impuhwe, maze nibamara gukira bazaze kugushimira muri kiliziya yawe. Tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Muntu aho uri hose urwaye, ikintu nakubwira, ubuzima ntago buri flat, ubuzima hajya harimo utunogo, utuzamuka, utumanuka. Aho uri hose menya ko Imana muri kumwe. Ntago ndi umuhanga mu gutanga ama speech, ariko hari ibintu nzi neza mpamya n'umutima wanjye n'ubwonko bwanjye, nubwo umunwa wanjye utabasha kubivuga, ariko njye nemeranya nabyo neza. Imana muri kumwe kandi irakuzi, niyo igena ibitubaho byose, kandi nayo izi iherezo ry'ubu buzima turiho. Ndabakunda cyane. So ino vlog ntabwo yari scripted, nta nubwo narinzi ngo birava hehe bigana hehe. Amahoro y'Imana abane namwe.